nk'uko yanditswe na Matayo. Muri icyo gihe abigishwa bari bateraniye iruhande rwa Yesu ku musozi, maze arababwira ati, mwumvise ko byavuzwe ngo ntuzasambane. Jyewe mbabwiye ko ureba umugore akamwifuza mu mutima we aba yamusambanyije. Ijisho ryawe ry'iburyo nirikubera impamvu yo gukora icyaha, rinogora rijugunye kure yawe. Ikigufitiye akamaro ni ukubura rumwe mu ngingo zawe, aho kubona umubiri wawe utaye mu nyenga y'umuriro. Niba ikiganza cy'iburyo kigutera gukora icyaha gice, ukijugunye kure yawe. Kiruta no kwabura rumwe mu ngingo zawe, aho kubona umubiri wawe wose ugiye mu nyenga y'umuriro. Kandi byaravuzwe ngo usenze umugore we agomba kumuha urwandiko rwo kumusenda. Naho jye mbabwiye ko umuntu wese usenda umugore we usibye uwo babanaga bitemewe aba amuteye gusambana. Nucyura umugore wasenzwe abasambanye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Mu by'ukuri umuntu akora icyaha ryari? Ubuhe buryo bunyuranye umuntu ashobora gucumuramo abizi, cyangwa se nange kuvuga ngo ashobora gucumuramo yabigambiriye cyangwa se bimutunguye? Nakora iki ngo nirinde icyaha? Ese hari uburyo buriho buzwi bwo kwirinda icyaha? Umuntu nyuma yo kumva ivanjiri ya Matayo umutwe wa 5 umurongo wa 27 kugera ku 32, mu bibazo yakwibaza ayizirikana hashobora kuzamo n'ibyo, nubwo hari n'ibindi bishamikiyeho. Akenshi mu ntangiriro z'igitambo cy'Ukaristiya na kuni buri gihe dutangira dusaba imbabazi z'ibyaha, akaba n'igihe tunakoresha uburyo aho tugira tuti, mu byo natekereje, mu byo navuze, mu byo nakoze, no mu byo nirengagije gutunganya. Mu yandi magambo, umuntu ashobora gucumura mu bitekerezo, ashobora gucumura mu magambo, ashobora gucumura mu bikorwa, ashobora no gucumura mu kwirengagiza gutunganya ibikwiye. Ubwo tubyibukijwe rero tube maso, bityo no muri cya gihe twisuzuma tunasaba n'isakaramentu ry'imbabazi, ibyo nabyo tujye tubyitaho. Kuko hari igihe usanga dusaba imbabazi z'ibyo twakoze gusa, rimwe na rimwe n'ibyo twavuze, ariko tukaba twakwibagirwa n'ibyo twatekereje bitanogeye Imana, cyangwa se ibyo twirengagije gutunganya. Yesu Kristo rero yabitwibukije, aravuga ati, mwumvise ko byavuzwe ngo ntuzasambane. Jyeweho mbabwiye ko ureba umugore akamwifuza mu mutima we aba yamusambanyije. Ni ukuvuga iki? Nshatse kuvuga ko umuntu ashobora gukora icyaha cy'ubusambanyi mu bikorwa, ariko icyo cyaha kinahera mu mutima w'umuntu. Akaba kwifuza umugabo wundi, umugore wundi. Yesu Kristo ati, igihe wemeye ko icyo gitekerezo kiza mu mutima wawe, ukagiha umwanya, ukakigaburira, ukakitaho, nabwo uba wabasambanye. Uti, ninde uzarokoka se uhura n'umugore cyangwa umukobwa wambaye ukuntu, uhura n'umusore cyangwa umugabo agatangira kukwenderanyaho? Ninde uzarokoka? Yego, uzarokoka n'uwa maso ukabwira Nyagasani ati,
Nyagasani ngutuye umubiri wanjye na roho yanjye urandindi. Urandindi. Yende yatanze urugero rw'ubusambanyi gusa. Ariko uhagarariye nibindi. Ushobora kuvuga ngo sinishe. Nta muntu nishe, nibyo koko nta muntu wakuyemo umwuka cyangwa se wabujije kubaho. Ariko uvuga uti runaka kuri je ntabaho. Uvuga amagambo amusenya, umusebya, umufitiye urwango, ibyo bitekerezo by'urwango, by'ishyari, by'ubugome kuri mugenzi wawe utamwifuriza icyiza, ukaba nabo wakoze cyacya cyo kwica. Cyagiye wifuriza undi nabi, cyagiye wifuza ikibi, ureka ibitekerezo bya seki bikaza mu mutima wawe, ukwiye gusaba Nyagasani akakubabarira. Ushobora kuvuga uti ntacyo namutwaye, ariko umutima wawe warangije kumwica. Ushobora kuvuga uti uriya mugabo n'uriya mugore ntitwigeze, cyangwa uriya mugore ntitwaryamanye, ariko umutima wawe ari wo mwanya, ari cyo gikorwa, cyangwa se ari byo urimo. Yesu Kristo ati mube maso. Tusabirane rero iyo ngabire yo kuba maso. Tusabirane iyo ngabire yo kuba maso. Nubwo bwose uwo twashakanye ashobora kubara iminsi atahari, nubwo bwose uwo dukorana mu kazi anyanduranyaho, nubwo bwose njya kuri internet ngashobora kuhasanga ibyatuma ntekereza ubusambanyi, ntabwo mfite uburenganzira bwo guha urwaho Sekibi. Tunasabirane kandi ingabire yo gufunga utudirishya Shitani ishobora kwinjiriramo iduteza gucumura, ndetse no guhunga icyaha. Dusabirane iyo ngabire yo guhunga icyaha, kumenya kwirwana, kumenya guhunga. N'umutagatifu wigeze kuvuga ati rimwe na rimwe umukiro uba mu guhunga. Amagambo y'Ikilatini azwi na benshi, salus in fuga, le salut est parfois dans la fuite. Kumenya guhunga icyaha hari igihe tubirongeramo na kutubirongeramo umukiro. Kumenya guhunga icyaha. Yesu Kristo yakoresheje ikigereranyo cy'ingingo z'imibiri yacu, cyangwa se cy'ingingo z'umubiri wacu. Ati nimba ikiganza cyawe kigutera gucumura, gice aho kugira ngo kizakubere impamvu yo kujya mu nyenga y'umuriro. Niba akaguru kawe, nimba urugingo runuru, aha ntabwo yavuze ngo tugende duce amaboko yacu cyangwa dukuremo amaso yacu, ahubwo yumvise ukuntu yatwumvise ukuntu aho kugira ngo twemere. Hari byinshi dukwiye kwemera guhomba aho kugira ngo duhombe ubugingo bw'iteka. Yesu Kristo ati wahomba n'ijisho ryawe, ashaka kuvuga niba bya bintu ibyo bintu ureba bikakubera impamvu yo gucumura, bihunge. Nibyo ubona kuri internet, nibyo ubona kuri televiziyo, ibyo bintu uvuga bikakubera impamvu yo gucumura, cyangwa se aho hantu wicara bikakubera impamvu yo kuvuga uvuga abandi basenya urwo rurimi rwawe. Yesu Kristo ati cyaruta nuko waba udafite ururimi cyangwa utavuga. Mu yandi magambo, wunga ibyatuma uvuga ibibi. Icyo kirenge cyawe nicyo kubera impamvu yo gucumura gice. Yesu Kristo ati nahitamo kujya mu bugingo bw'iteka ugenda ucumbagira, aho kugira ngo ujye mu nyenga y'umuriro ujyanye amaguru yombi. Ni hehe njya hakambira impamvu yo gucumura? Ni hehe njya nkandagiza ikirenge cyanjye? Ni muri kariya kabari se? Ni muri ruriya rugo? Ni hehe njya hakambira impamvu yo gucumura? Aho si ikimenyetso cyo. Ni muri kiriya kigare? Ni muri riya tsinda? Bariya abantu duhurira aha n'aha bakongera bakanzamuramo ibitekerezo by'urwango, by'ishyari? Yesu Kristo ati witonde kandi umenye guhunga. Dusabirane rero iyo ngabire yo guhunga icyaha, kandi birashoboka. Cyaba icyaha cyatwinjirana mu bitekerezo, mu bikorwa, mu mvugo, yewe no mu byo twirengagiza gutungana. Duhunga icyaha kandi birashoboka. Nyamara nubwo
bishoboka ntabwo imbaraga zacu zonyine zihagije cyane ko muri iki gihe hari abandi bantu bafite izindi mbaraga zidakomoka ku mana ziza zidukurwa nimwe na rimwe bakaza banita bahanuzi Eliya ati mu bahanuzi bose ni cyo gihenyine wari umuhanuzi w'ukuri no muri iki gihe abahanuzi b'ukuri bashobora kuba atari benshi akaba ariho hari abandi baza bita abahanuzi ariko bakakubera impamvu yo gucumura nabwo urabe maso cyane ko nk'uko Paul umutagatifu abivuga ngo abanzi turwana s'abantu baro yandikiye abanyefeso umutwe wa gatandatu ngo n'ibikomangoma n'abagenga bisi y'umwijima ngo ni mwambarire intwaro zikomoka ku mana izo ntwaro dukwiye kwambara kwishingikirizaho tukabasha guhangana n'icyaha haba mu bitekerezo mu bikorwa mu magambo no mundi buryo bwose n'iziye nundi Paulo ni uzivuga ati ni mwambara ukuri ngo kuho mu kinyoma ni mwambara umwete wo kugeza inkuru nziza y'amahoro bya birenge byanyu ho kujya ku aho kujya habi bijye mu butumwa imwambara ubutungane aho kugira ngo imitima yanyu n'imibiri yanyu muyiteze ubusambanye ijambo ry'Imana isengesho ubutabera izo ntwaro tutaretse n'izindi ikindi ijambo ry'Imana ryatubwiye byongeye kwibutsa ni naho nsoreza agaciro kisakramenti uburemere n'agaciro n'icyubahiro gikwisakramenti ryo gushyingirwa kandi byaravuzwe ngo usenze umugore we agomba kumuha urwandiko rwo kumusenda naho jye mbabwiye ko umuntu wese usenda umugore we usibye iyo babanaga bitemewe bamutiye gusambana n'ucyura umugore we wasenzwe cyangwa se umugore wasenzwe abasambanye Evangeli ya Mateyo umutwe wa gatanu ariko kanuzanya n'Evangeli ya Mateyo umutwe wa 19 aho Yesu Kristo agira ati iki Imana yafatanyije umuntu ntakagitandukanye nubwo inzego z'amategeko yo mu isi zaba zaguhaye icyemezo nabyumvise zaba zaguhaye icyemezo ngo cyo kumusenda ntibihagije kuvuga ngo nasabye gatanya mfite divorce ngo noneho mbeho uko nishakiye mu gihe ubwawe uvuze ngo waba muzima cyangwa urwaye nzagukunda kandi nzakuba iteka ryose kugera gupfa cyane ku buryo rya jambo gatanya hari ugeze kutubwira n'igisobanuro ati uvuze gatanya yubishyize mu gifaransa divorce umuntu akaba yabihuza n'inshinga divise gutandukanya ariko binafite aho bihuriye n'igisobanuro cya shitani ubwayo izwi nka diable umuntu yaratubwiraga ati burya diable biva ku kigereki diabolos bivuga diviseur cyangwa se gatanya babantu rero babavandimwe bafite ibibazo iyo tutabashyigikiye mu kubabarirana no mukoroherana tukabasunikira kujya gushaka divorce gatanya tuba turimo duhamagara diable diabolos ngo ize mu rugo rwabo shitani Yesu Kristo ati mube maso waba uteye undi gusambana arongera abwira abashobora kuba nyirabayazana ugutandukana cyangwa se ubusambanye bw'abandi cyangwa se bw'abagenzi babo ubwo ya divorshije reka mwicyurire birashoboka ko yaho urwo rwandiko rwa divorce ariko se ni Imana cyangwa kiriziya umuryango w'Imana yahamije ko abo bantu babanaga bitemewe n'amategeko ko ya magambo yavuze ngo waba muzima cyangwa urwaye nzagukunda cyangwa nzagukunda kandi nzakubeteka ryose kugera gupfa uwo muntu ntabwo yigeze yavuga
uko yagombaga kuyavuga. Ku rero uvuga ubwo yasenzwe gafite urwandiko rwa divorce reka twishakanire nta kibazo na wagomba kwitonda ngo kukunguna wabagize ate abasambanye. Usambanye nano ukagira ikindi gisobanuro muri Bibiliya ni ukuba umuhemu. Yesu Kristo rero yavuze ati mwitondere ubusambanye si ubusambanye bw'umubiri gusa ahubwo ni ukudukangurira kuba indahemuka cyane cyane kuba ku mategeko yayo ntitubabahemu ngo duhemukire Imana duhemukire abandi tutatire amasezerano twagiranye n'Imana cyane cyane muri batisimu no mu bundi buryo bwose twagiye dusezeranira Nyagasani kwanga icyaha kumukurikira no kumwamamaza. Muri iki gitambo rero dusabirane kugira ngo igihe cyose twabaye abahemu twemeye imibiri yacu imitima yacu ikokamwa n'icyaha dusabirane kugira ngo Nyagasani tubabarire aduhe kandi n'imbaraga zo gutsinda icyaha n'imbaraga zo guhunga ibyatubera intandaro yo gucumura byose. Ntabwo twabyishomoza tudashyigikiwe na Roho Mutagatifu. Roho Mutagatifu natwiyoborera ubwo tutazakora iby'imibiri yacu irarikira kandi Roho Mutagatifu natuyobora nta kizadutera ubwoba ahubwo tuzahora dukire kumenyesha Imana ibyo dukeneye byose tuyisenga tuyinginga tunayishimira maze amahoro yayo ndavuga amahoro y'Imana arenze ikitu ubwenge cyose twanga icyaha n'igisa nacyo tukemera Roho Mutagatifu akatumurikira zasendere mu mitima no mu bitekerezo byacu muri Kristo Yesu.